kugira ngo watangira kwibwira abakurikiye micro za BTN na B+. Urakoze Jonathan. Ubundi izina ni Désiré. Nubwo abenshi bakunda kunyita Dezos. Na kazina kakabyiniriro. Nkuko warutangiye ubivuga nyine nk'aba ndo umukunzi w'umupira yabo wo mu Rwanda n'uwo hanze no ku isi hose. Na sport muri rusange n'umu sportif. Yego. Mufite title zibemerera kuba uyu mupira mubamo mukunze titire yanyu ni iyihe muri umupira uretse kuba ndo umukunzi w'umupira muri rusange ariko ndi na vice president w'ikipe ya Gicumbi FC nubwo igiye kumanuka mu kicuru cyaka yaramanutse already yaramanutse already ariko ni by'agaciro kuba Désiré yaduha umwanya akatuganiza kuri micro za BTN na B+ ikiganiro cyacu rero tumenya uyu muntu uburije mu mupira cyangwa se uburi mu mupira mu sportif wacu icyumweru hanze y'akazi akora ni munyuki ariko ntago turi bwinjire cyane mu kazi ukora ariko uducire ku mayange gato yakugira kuko ntago uri umukinnyi wana ngo tuvuga ngo akazi kawe no gukina uri umucuruzi uri umunyemari n'iki muri make ya kugira ngo ufate initiative yo kuza mu ikipe haraho ari byo wamanje gukora nibihe urakoze Jonathan ubundi mu buzima busanzwe hanze ya sport ndikorera ku giti cyanjye muri domaine y'ubwubatsi ndi rwiyemezamirimo ndi numu engineer ndi numu architect engineer architect okay yes well byabyo byose abadukurikiye barangije kumenya iyo turi kumwe mu kiganiro hanyuma Désiré reka dutangire tumenye Désiré ni muntu ki ntago turi bwinjire cyane mu buzima buri bwite bwawe ahubwo turinjira mu buzima tubona bwa football uni muntu ki muri football yabijemo gute yabikunze gute ni kubera icyafashe cyemezo cyo kujya muri gicumbi Désiré ni umukunzi wa football na sport zisanzwe muri rusange hari akantu utaruzi bindareka amazi nkakubwire ubundi buri anakinnye umukino bita cricket niyumbajije umukino nzi gukina kurenza indi yose ngo wanariza cricket naranayikinnye mu kanya ndakwerekana amafoto ndi mu kibuga nakinnye muri premier division nitwe twari dufite ikipe y'abanyarwanda gusa twenyine izindi zari z'abahinde hari ryari muri 2008 kugeza muri 2011 ino stade ya cricket ya Gahanga yari itarubakwa twajyaga dukinira Kicukiro Mureto yego no haruguru muri Kagarama Secondary School niho habaga ibibuga bya cricket ariko muri kwa gukunda sport zose muri rusange nubwo nakenaga cricket nakundaga football kurenza indi mikino yari yose nkaba umufana wa football nkagira amakipe nakundaga ngakunda ikipe y'igihugu kubera rwa rukundo uko ngenda nkura birangira nisanze muri football mu imbere kwinjira muri gicumbi bwo ushobora kumbaza uti wagiye muri gicumbi gute ntabwo ndi umunyagicumbi ariko muri ka kazi nakubwiye nkunda guhahira igicumbi muri kwa guhahira igicumbi rero nisanze narabaye umufana wa gicumbi mba n'umukunzi wa gicumbi birangira nabaho bangiriye icyizere bansaba yuko twafatanya mu kugira ngo twubake gicumbi nuko nisanze nagiye muri gicumbi kuko nayikundaga nanjye good hari umunyagicumbi ukurikiye BTN na B+ ukeneye kumenya ati ni iki cyakuriye Désiré muri gicumbi ese gicumbi yayimenye gute yayisanzemo gute ubundi najyaga njya kureba umupira wa gicumbi bisanzwe nk'umuntu uri gukorerayo yaba yakinnye nkajya kureba matches zayo ariko hari umunsi ndumva ibyo byose nawe wari uri kuri stade ntabwo nibuka mu mwaka neza uwo munsi twatsinze mukura igitego kimwe ku busa cya penalty ya Shadade yego ndayibuka uriya munsi nibwo navuze ngo ikipe nzayigwa inyuma nabonye ibyishimo abantu bagize kuri stade ya gicumbi nanjye ndavuga nti ngize icyo nkontribiwa kugira ngo ibi byishimo bigume hano nagikora kuva uwo munsi nahise mu mukunzi wa gicumbi wuzuye nyawe